稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏山阿西Yesu ashimwe abari mu nzu y'ibanze basuje mu izina rya Yesu nabaza mu ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugiye kumva ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza tugiye gufashwa Imana ituzaniye ijambo reka tubanze dusenge Imana mu izina rya Yesu urakoze mwami Yesu turagushimiye ko uje bana natwe mu ijambo ryawe tuguhaye ikaze mu mitima yacu kugira ngo utubeshe kuzanye kandi turagukunda turakwishimiye rero twigisha kandi buri wese yumve ahagije imbere ijambo ryawe kuko ijambo ryawe nibyo kurya by'umwuka tube tugushimiye rero dusabiye abantu bose bumva ijambo bazaryumva nyuma kugira ngo buri wese umwiteho buri wese winjire mu byifuzo bye buri wese umubere igisubizo nk'uko gukeneye mwami kandi abarwaye ndabibutse ngo bakize abantu barwaye muri aka kanya ubiteho mwami ikiganza cyawe bari gikeneye kugira ngo kibakize abari gutaka abantu bari kuribwa abantu bari kubagwa abo bose mwami bakeneye neza yawe no gukiza kwawe ikiganza cyawe kimanuke kibakoreho kandi buri wese mwami umukize buri wese ndamwingingiye mu izina rya Yesu amen tugire kumva ijambo ry'Imana uyu munsi Imana impaye ijambo rikomeye cyane n'ubundi nk'uko mubizi Imana igiye kuzavuga bidatinze hanyuma abazayumva n'abakijijwe abatazayumva bazaba basigaye nyine ku isi ariko uyu munsi tugiye kureba noneho Yesu agarutse ku isi kwima imyaka 1000 agarukanye n'itorero rye kwima imyaka 1000 ari umwami w'abami ari umwami ukomeye kuri iyi si kuko Yesu uriya abantu bamwe nyine bamubonye nk'umuntu usanzwe hari n'abamusuzuguye n'ubu ngubu hari abantu banze kumwemera ngo ntabwo bashobora kumwizera barabyanze bamwe ariko tugiye kubona igihe Yesu azagaruka aje kuri iyi si kandi noneho akazagira ku isi kuko Imana nivuga ntabwo azagira ku isi tuzamusanganira ku gicu ariko kiriya gihe azagaruka akagira ku isi aje kumara imyaka 1000 nk'umwami niko tugiye kuvuga uyu munsi kandi tugiye kugira ibihe bikomeye byiza cyane Yesu azaza ari umwami pe azaza atoroheje ubushize yaje yoroheje ariko iki gihe azaza nk'uko yakabaye kandi abantu niho bazabona noneho mu by'ukuri isura ya Yesu yariyo kuko ngo natunguka ku gicu ibyaremwe byose bizunama ibiti bizunama abantu bazapfukama Satani nawe ubwe azapfukama nubwo ntabwo azapfuka amakuru yako mwubashye azapfuka amakuru yako mutinye Satani azabona ibintu bihindutse agira ubwoba apfukame atanabishaka ariko azumva yapfukamye kuko Yesu azaba aje mu mbaraga ze zose kandi aje mu bwiza bwe bwose kandi aje mu gukomera kwe kose nta mikino izaba ihari icyo gihe azaza nyine tubone Yesu ari we igishyushyo ni uko abakijijwe bazaba bari kumwe nawe nyine tuzaba tujye kumunyenga natwe w'icyo cyubahiro cye twishimiye ko paturo wacu databuja wacu ari umunyacyubahiro koko kandi ko abantu bose bamwubashye n'ibyo bintu byose byamwubashye munsi rero tugiye kureba ijambo rikomeye cyane ariko mu bintu bizaba bikomeye icyo gihe nawe dusubire inyuma cyane ariko impanda nivuga muzi ko hazabaho imyaka 3 n'igice y'umubabaro uzaba ku isi kongera kuri kino imyaka 3 n'igice y'umubabaro mwinshi cyo bita grande tribulation ubwo hari tribulation na grande tribulation ubwo muri grande tribulation noho Yesu azaza aje atabaye isi
ariko cyane cyane atabaye abisirayeli ko bazabagowe abisirayeli bazabagowe cyane bikomeye cyane yesu azaza icyo gihe ni nta abisirayeli batamwizeye imbere hose bazabona noneho bati mesiya wacu ni uyu turamubonye kuko niho bazemera ko ari mesiya niho bazabatamwemeje igihe abisirayeli niho bazamwemeje igihe bati kabisa ni mesiya kuko iki gihe bizaba ibintu bikomeye cyane bizaba ibintu bikomeye cyane kuko azaza nyine aje mu gihe harimo imirwano ikomeye cyane ku isi intambara zikomeye cyane ku isi kandi aje ntabwo aza uje mu ntambara nk'izo ngizo uze wifashe mu mifuka azaza nyine aje guhosha no gutabara abantu azaba aje guhana no gutabara abantu bizaba ibintu bikomeye cyane ariko mu bintu azakora ntabwo mvuga byose aho ndashaka gusoma hano mu byahishuwe igice cya 20 umurongo wa kabiri gusa mu byo azakora ngo azafata cya kiyoka ari cyo ya nzoka ya kera ariyo mwanzi na satani akibohere kugira ngo kimare imyaka 1000 nubwo ubwami bwa yesu bw'imyaka 1000 buzaba ikiyoka kiboshye yesu yarakiboshye buzaba grand tribulation cyangwa se umubabaro mwinshi utakiriho kuko wawutezaga azaba yaboshywe ari we satani buzaba ari ubwami bw'amahoro kuko umwami w'ibyago n'intambara n'ibiki azaba yaboshywe hatangiye ubwami bw'umwami w'amahoro ubwami buzaba ari ubwami bwiza cyane ntegereza kuri aya magambo ndavuga nti nk'ubu rwose nk'ubu igihugu ndimo perezida wacu ntabwo nzi n'umuyobozi w'umujyi ndimo ntabwo nzi yewe naho ntuye umuyobozi wawo hafi aho ngaho ntabwo nzi niba bananze yenda ubanzi mu buryo bwo kureba yenda nk'amazina y'abatuye ahantu gutyo ariko ntawe urambona nanjye ntabwo ndabona ariko nashimishijwe n'uko ikigenza abandi mu bwami umwami wabwo anzi iri jambo ryakoreshejwe cyane kuzaba ndi mu bwami ubutegekwa n'umwami w'abami kandi uzi ko njyewe anzi mu izina nshobora no kumushaka nkamubona bitagoye ndi mu bwami nzwimo n'umuyobozi n'umwami mukuru w'igihugu umwami w'isi nzaba nkomeye nanjye nawe uzaba ukomeye ndashaka kuvuga niyo mvuga agiye ndavuga nawe ukijijwe ngo amahirwe namwe kuri twese tuzaba turi mu bwami bw'umwami uzi abantu ayobora tuzaba turi mu bwami umwami wabwo akuzi mu izina tuzaba turi mu bwami ntawe ujya kutuvugira ibwami tuzaba turi mu bwami bukomeye cyane tuzwimo kandi twubashywemo tuzaba turi mu bwami ntawe uzagufunga tuzaba turi mu bwami nta muntu uzakugambanira tuzaba turi mu bwami utazaba wikanga ikintu ikibi icyo cyose tuzaba turi mu bwami bw'amahoro kandi bw'ibyishimo kandi tuyobowe n'umwami utuzi nta kintu cyiza nko kumenywa n'umwami nta kintu cyiza nko kuba mu bwami uzi ko umuntu uyoboye ubwo bwami akuzi kandi akuzi neza kandi agukunda ibintu rero bizaba ari bimwe mu bizaba bidushimishije ngezaba nishimye rwose nzi ko nyobowe n'umwami unzi nubwo azaba ayoboye abantu benshi cyane ariko murumva abantu azaba ayoboye uko bangana itorero ryose uko ryakagiye mu ijuru bazaba bagarukanye murumva ukuntu bangana ku isi naho tuzahasanga abantu batarapfa benshi batarapfa bari aho ngaho bafite umubiri usanzwe nk'uyu nguyu twe tuzaba dufite umubiri wo kuzuka tubajye mu ijuru ariko ku isi tuzahasanga abantu bafite umubiri uyu nguyu usanzwe nk'uwo dufite uyu munsi buzaba ari ubwami burimo abantu b'imvange kandi benshi cyane muri aba bantu bose umwami wabo akaba anzi bizaba bishimishije cyane kandi nawe byagushimisha kuko nawe ukijijwe nawe yesu azaba akuzi mu izina n'abandi bose baba bazi ndashaka kuvuga ko mu by'ukuri kuyoborwa n'umwami ukuzi ari ibintu umuntu wese akwiye kwishimira
ubwo nayo yasazaza mu gihe hari umubabaro mwinshi ku isi, ku isi bicika amaraso ameneka, abantu babuze ubutabazi, abisirayeli ubwabo byabayobeye, niho yose azatunguka ahoshe iyo ntambara. Ikindi kishimisha muri ubwo buryo ni uko ngo i Yerusalemu muri kapitali ya Yesu ni Dawidi uzaba yicaye ku ntebe aho ngaho muri Yerusalemu ari uyoboye muri kapitali. Kandi Dawidi muramuzi nta by'imishinyiko n'abafilisitiya bafite. Ubwo murumva ko turi kumwe n'abayobozi n'abategetsi bafite ubushobozi kandi badukunze. Ubwo Yesu azaza atumwe ku gicu, kandi ngo amaso ya bose azamubona icyo gihe. Ubwo aje azaza mu gihe cy'impanda, azabonwa gusa n'abamwizeye n'abakijijwe. Ariko icyo gihe nagaruka agarukanye n'itorero rye, ngo amaso ya bose azamubona, isi yose ihinda umushyitsi. Ndetse iyo dusomye Bibiliya dusanga yuko ngo nahaguruka ku ntebe mu ijuru, no mu ijuru ubwaho ngo hazanyeganyega, ahagurutse gusa ku ntebe yari yicayeho agiye kuza kuri iyi si ku myaka 1000, n'intebe ubwayo azabicayeho mu ijuru ngo nahayihagurukaho, ngo no mu ijuru hazanyeganyega, hazaba igishyitsi gikomeye, ahagurutse gusa ku ntebe yari yicayeho aje. Mwumve na none, niba mu ijuru hazanyeganyega, uko mu isi noneho bizagenda atungutse kandi bose bamubona. Bizari ibintu biteye ubwoba, ariko tuzaba tubifitemo inyungu ko tuzaba turi iruhande rwe kandi tuzanye nawe kwimana nawe imyaka 1000 hano ku isi. Ubwo rero Yesu azaza mu mbaraga ze zose nta kugabanya. Yesu azaza ndetse ngo babishushanya bakavuga ko ngo azaba ameze nk'intare yarakaye, ntabwo azaba yarakaye, ariko azaba ameze nk'intare mbese atinyitse ku buryo umuntu wese azavuga ati ehe kabisa, nta byo gukina birimo, haje umwami ukomeye cyane udasanzwe. Azameze nk'intare, azaba atingitse nk'intare mbese nk'uko tuyitekereza imeze, kandi azaba aje mu cyubahiro cye cyose. Abamarayika bamukikije impande zose, itorero rye rimushagaye, azaza mbese ku buryo uzabona ko kabisa hari evenoma, hari ikintu kibaye kitigeze kibaho. Azaza mu mbaraga ze zose kandi aze no mu bwiza bwe bwose. Ubwo rero natunga gutyo ya grande tribulation yababwiye cyangwa se wa mubabaro mwinshi uzaba uri ku isi uzaba urangijwe no kuza kwe, hazaba haje chapitre nshya, hazaba hahindutse ibyari biriho kugeza icyo gihe bizaba bihagaze, hatangiye ubundi buryo bushya kuri iyi si. Intambara ivuyeho, ahubwo haje ubwami bw'amahoro. Ni introduction mbese azaba aje mu by'ukuri kumubona kwe bizaba ari nk'itangiriro ry'ibintu bishya bitangiye. Satani azabohwa twabibonye, hanyuma kandi abisirayeli uzi ko kugeza ubu ntabwo bafite igihugu cyabo nk'uko bagombaga kuba bagifite. Ariko icyo gihe Yesu naza, igihugu cy'abisirayeli nk'uko cyagombaga kuba kingana nk'uko cyahawe Aburahamu na Isaka na Yakobo kizagira dimansiyo zacyo, kungana kwacyo kuzaboneka icyo gihe muri ubwo bwami. Ndetse n'urusengero rwa Salomo niho ruzasanwa, kugeza ubu ntabwo rusanye kandi nta n'uwo rusana ngo bikunde. Icyo gihe rero kuri iyi si abantu bazamenya, bazamenya Imana byisumbuye, bazarushaho kumenya Imana uko bari bayizi. Tuzamenya hari ikizingira ku bwenge bwacu mu kumenya Imana no kuyubaha no kurushaho kuyikunda, kereke tuyubaha. Iyi myaka 1000 izarangwa n'ubwami bw'amahoro kandi buyobowe na Yesu ari we mwami w'abami, ari we mwami w'isi yose. Buzaba ubwami n'abantu bose baburimo bazabona ko bafite umuyobozi ukomeye kandi ukunda abantu. Buzaba ubwami kandi abantu ibyo babuze muri iyi si mu buyobozi buriho kuri iyi si bazabona icyo gihe.
buzaba ari ubwami bwerekana itandukaniro ry'umuyobozi mubi n'umuyobozi mwiza. Buzaba ari ubwami bwerekana itandukaniro hagati y'umwami mubi n'umwami mwiza. Bizaba itandukaniro ryerekana ko ubuyobozi bwiza bushoboka, ko abantu bashobora kubaho bishimye, ko abantu bashobora kubaho batekanye, ko abantu bashobora kubaho bakunze umuyobozi wabo, ko abantu bashobora kubaho bubashe umuyobozi wabo nta macenga, ko abantu bazaba ariho mbese bari mu buyobozi mu by'ukuri bwujuje ibyangombwa by'ubuyobozi bwiza. Yesu azaza ari intangarugero y'umuyobozi mwiza. Yesu azaza ari intangarugero y'umwami mwiza, uko yagombye kuba ayobora igihugu cye. Yesu azaba ari umwami mbese ubona ko akwiriye kuba umwami. Hahirwa bazaba bari muri ubwo bwami bw'imyaka igihumbi bwa Yesu. Ubu bwami iyo mbuvuga mbashaka ko ndatabwitiranya na bamwe bigisha ngo ke ngo abantu bamwe bazajya mu ijuru, ngo hanyuma ngo iyi si izaba paradizo, noneho ngo abantu babe kuri iyi si iteka ryose, ariya mazu yaza niyo reka nayo hose bamwe bagenda bashushanya bati iri izabe iyanjye. Mbese ni ubwami bw'imyaka igihumbi buzarangira icyo gihe Yesu agasubira mu ijuru n'itorero rye bakajya kuba mu ijuru iteka ryose. Ntabwo Kristo bazaba ku isi iteka ryose. Iyi si ndetse Imana ivuga ko hazabaho ngo ijuru rishya n'isi nshya. Iyi si izakurwaho, kuko yavuze ngo isi nshya ni ukuvuga ko iyi si izavaho hakaza isi yindi. Hanyuma kandi ijuru rishya, ririya juru rizakurwaho haze ijuru rishyashya. Ndashaka kuvuga ku ijuru rirenda gatoya. Ririya juru nk'uko turizi Satani yaribayemo, Satani yaribayemo aricibwamo, ariko mu buryo bw'Imana buriya aho Satani agiye akandagira hose hariya mu ijuru ni nk'uko wagenda ahantu hakorobye kugenda wabaye uvuye mu byondo ukagenda ukandagira ahantu hakorobye uhanduza n'ibirenge byawe bivuye mu byondo. Ririya juru Imana yumva atarwa izaha irimo, kuko hagomba kuboneka ijuru Satani atakandagije mu kirenge. Satani yagiye ajya no kurega abantu mu ijuru, yagiye ajya hariya ahantu akajya kurega abantu. Mbese urumva Satani yagiye arikandagizamo ibirenge bye. Imana yashaka ko hazabaho ijuru rishyashya Satani atigeze amenya. Ubwo rero nuvuga ko mu by'ukuri icyo nshaka kuvuga ni uko imyigishirize y'uko ahubwo abantu bazabaho ku isi iteka ryose ntabwo ari byo. Hariho isi hakabaho n'ijuru. Abakijijwe bazaba muri iyi si nyine imyaka igihumbi nirangira bajye mu ijuru kubayo iteka ryose hamwe na Yesu. Tugire gusenga Imana. Ndifuriza buri wese wumvira ijambo kuzaba muri ubu bwami bw'imyaka igihumbi bwa Yesu hano kuri iyi si. Hari abantu batabashije gutembera, hari abantu bifuza kujya muri Isirayeli batajya muri Isirayeli babishaka, hari abantu bifuza kujya ahantu niba icyo gihe hazaba ari umwanya uhagije abantu bakajya aho bashaka kujya ntibabishobore icyo gihe. Ariko icyo gihe tuba dufite umudendezo dutembera isi yose iyobowe n'umwami ukunzwe kandi mwiza. Hari ubutegetsi bwiza, ubuyobozi bwiza, buzaba ari ubwami bw'amahoro n'ibyishimo, buzaba ari ubwami inyamaswa buzaba zikina n'abantu, inzoka z'inkazi, mbese ubwami buzaba arimwo amahoro ku bwe n'inyamaswa ubwazo zizaba zitarya abantu. Mbese ibintu byose ari byiza, hari umunezero usogongera mbese uwo tuzagira mu ijuru no muri iki gihe cy'imyaka igihumbi. Ku isi hazaba ari heza ku buryo uzabona ari heza cyane, ariko nanone dutegereje kuzajya mu ijuru noneho tuzabona ibyiza biruta ibyo kuri iyi si. Aya magambo yababwira gutya magira ngo mbakumbuze imbere yacu ko ari heza. Ndabizi muraca mu bigeragezo, bamwe murarwaye, ni ikibazo gikomeye, kurwara ni ikibazo gikomeye, muhamugerageza ku buryo bukomeye cyane. Abenshi murashonje, gusoza ni ikintu kibi cyane. Abenshi murakennye, gukena ni ikintu kibi cyane. Ndashaka kubabwira ko hari igihe tuzaturiho nta bibazo dufite. Bamwe ubu mufite umutekano muke, hari ahantu hari intambara hamwe na hamwe, icyo gihe nta ntambara zizabaho. Ndagira mbabwira ko nubwo turi mu guca mu bintu bigoye muri iki gihe, turacyari mu isi irimo ibibazo bitandukanye, turacyari mu isi irimo uburwayi, turacyari mu isi irimo ubukene, turacyari mu isi irimo gusonza, turacyari mu isi irimo abantu baturwanya, turacyari mu isi irimo abanzi b'abantu batwanga,
turacyari mu isi irimo intambara cyangwa se ni ubwoba bw'intambara zishobora kubaho, turacyari mu isi umuntu yikanga undi, turacyari mu isi umuntu atizera undi, turacyari mu isi abantu bose bafite ibibazo bahungabanye, turacyari mu isi n'abakize bafite amafaranga badafite amahoro mu badatuje, turacyari mu isi mbese yujuje ibyangombwa byo kuba ari ahantu habi. Ndagira ngo mbatangaze ko hari igihe tuzanezerwa. Ubwami bw'imyaka igihumbi buzaba ari ubwami bwiza tuzaba tutibuka ibingibi turi gucamo uyu munsi. Ni ubwami kandi abazaba baburimo bagarukanye na Yesu bazaba bafite umwami wabo bavage no mu ijuru bakaba bazanye kuri iyi si. Urumva ko tuzabeze kuba turi kumwe n'umwami tuvanye mu ijuru tuzanye hano muri iyi si, ariko imyaka igihumbi bizaba akantu k'ishema ku bantu bazaba bagarukanye na Yesu. Itorero rya Kristo turahishuwe, turahishuwe, imbere yacu ni heza, turahishuwe, ntimujajaze imitima, turahishuwe, ntimugire ubwoba bw'ejo hazaza, turahishuwe, ntimwikange igishobora kubabaho, turahishuwe nubwo uri gucamo ibigeragezo, turahishuwe nubwo uyu munsi bitameze neza iwawe, turahishuwe nubwo mu buzima bwawe harimo ibibazo bitandukanye, turahishuwe nubwo ku kazi kawe bitagenda neza, turahishuwe nubwo abantu bakurwanya, turahishiwe, imbere yacu ni heza. Mureke twihangane, twubahe umwami wacu Yesu, tumwubahe umunsi ku wundi, kandi abataramwakira mu mwanya mumwakire mu izina rya Yesu, kugira ngo tuzabe muri ubwami bw'imyaka igihumbi, hanyuma tuzavemo tujya mu ijuru kubana na Yesu iteka ryose, ahantu h'amahoro n'ibyishimo bidashira. Urakoze mwami Yesu. Utwijeje ko hari imyaka igihumbi uzaba uri umwami hano kuri iyi si, uzaba uri ubwami bwiza cyane, kandi ubwo bwami kuzaba turimo buri wese umuzi mu izina, turi mu bwami, umuntu azwi n'umwami. Umwami Yesu umaze gutangaza yuko bizaba binejeje n'abandi kandi bizabanezeza. Tuzatuye kumwe n'umwami udukunze, umwami utwishimiye, kandi umwami utuyoboye neza. Kandi uzaba uduhishiye yuko nyuma y'imyaka igihumbi uzadusubiza mu ijuru, tukabaye nayo noneho nawe iteka ryose mu munezero udashira. Ibi bihe byiza biri imbere yacu mwami, ndakwinze kugira ngo ujye ubyibutsa abakwemeye, kugira ngo barusheho gukomera nubwo bageragezwa, bamenye ko imbere yabo ari heza, be gucika intege, ahubwo bamenye yuko babikiwe ibyiza. Kandi iri jambo nanone rije gutya rifasha abantu batarakumenya, bamenye yuko imbere ari heza, biteganyirize, bakwakire mu bugingo bwabo, kugira ngo aya mahirwe yose n'imigisha yose nabo bazabashe kuyibamo. Byamujye mu izina rya Yesu, amena. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu, amena. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.